Hello, karibu kuri 1 minute gospel challenge. Yewe amazina yanjye ni Johnny Kwizera Masasu, abenshi banzi ku mazina ya kera ya Jean-Marie. Ndashaka kubasangiza ubuhamya bw'ubuzima bwanjye. Narakizwa, nari umusore ubayeho mu buzima bw'ibyaha, nari ndemerewe n'amateka y'igihugu cyacu kurokoka genocide yakorewe abatutsi, ubuzima butari bunyoroheye, nisanga mu buzima bw'ibyaha, ibiyobyabwenge, meze nabi, numva ntafite ibyiringiro. Hanyuma umugoroba umwe njyana ku rusengero ntembera bavuga ubutumwa numva nanjye ndabukeneye nakira Yesu umwami n'umukiza mu buzima bwanjye. Ese waba utaramwakira? Nagira nkubwire ko nawe ufite amahirwe yuko wamukingura umutima wawe kugira ngo yinjire aguhindure amateka. Ese waba waramwakiriye? Nawe wafata umwanya wo gusangiza abandi ubuhamya bwawe kugira ngo tubone benshi bamwakira umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Urakoze cyane.